Ubworozi bw'inzuki iyo bukozwe neza butanga umusaruro ushimishije, bugatanga amafaranga kubukora ndetse n'igihugu muri rusange. Leta y'u Rwanda rero yahagurukiye ubworozi bw'inzuki ibinyujije mu kigo cyayo cya Rarida. Ikigamijwe hano ahanini ni ugufasha abavumvu korora inzuki mu buryo bwa kijyambere kugira ngo burusheho gutanga umusaruro ku gihugu. Kugeza ubu ubworozi bw'inzuki bwakorwaga ku buryo bwa gakondo, mu by'ukuri ntibigirira akamaro ukora uwo mwuga. Uhereye kera kose basogokuru na basogokuruza bakoraga uyu mwuga batari bagera kuri gahunda yo kwagika, hari ubuki bita ubuhura bwabonekaga mu biti cyangwa mu migina. Ubwo nabwo bwari ubuvumvu, bakacungaho bwaba buri bakagenda kubuhakuramo. Noneho nyuma yaho muri za 70 na kangahe kuzamuruza muri za 80-90 batangiye kujya bakoresha iyi mizinga ya Kinyarwanda iboshye mu birere, mu mbingo, mbese ya Kinyarwanda. Ubwo birazamutse bigeze muri za 90 nibwo Leta nayo yabyizeho isanga hari icyahinduka, batangira bashyiramo imizinga ya kijyambere. Hari ubwoko bubiri bukunze gukoreshwa hano mu Rwanda, hari imizinga yitwa Langstroth, hari n'iyitwa Kenyan. Iyo mizinga bakaba barasanze ibasha gutanga umusaruro mwinshi ugereranije n'uriya muzinga wa Kinyarwanda. Ubu rero niho urebye tugeze kuri iyo myororere, ariko noneho hakaba hari n'ahantu haba hakunze kuboneka ibiti byakongera umusaruro. Ibyo biti biramutse bitabonetse ni ukuvuga ko umusaruro waba mukeya. Niyo mpamvu ubu kuri gahunda ya Leta hatoranyijwe uturere 4 ku rwego rw'igihugu tugomba kwibandwaho. Utwo turere hari akarere gakikije ishyamba rya Gishwati, akarere gakikije ishyamba rya Nyungwe, hari n'akarere gakikije ishyamba ry'Ibirunga, noneho hakaba n'akarere gakikije Akagera. Muri utwo turere niho basanze hashobora gutanga umusaruro mwinshi w'ubuki. Mu rwego rwo kurushaho gufasha abavumvu gukora umwuga wabo neza, Rarida yashyikirije abavumvu muri Nyamasheke ibikoresho bitandukanye bazifashisha mu bworozi bw'inzuki ndetse no guhakura. Madamu Mukamurenzi aradusobanurira bimwe mu bikoresho bashyikirije abo bavumvu. Ibikoresho twabazaniye harimo cyane cyane imizinga. Imizinga akaba ari ibikoresho bifashisha mu korora inzuki, ikaba igizwe n'ubwoko bubiri. Harimo imizinga ya Kinyarwanda iboshywe mu bikoresho bya gihanga ibirere, ibibingo n'uduti dusanzwe. Hakabamo n'imizinga ya kijyambere bita Langstroth cyangwa Langstroth. Mu buryo twazanye iyo mizinga, wenda mwakwibaza muti ko ari imizinga y'ubwoko bubiri bivuze iki? Umuzinga wa Kinyarwanda icyo udufasha ni ukugira ngo tubashe gufatiramo inzuki, noneho inzuki nizimara kuboneka twimurire muri uriya wa kijyambere, kubera ko uyu wa kijyambere ubasha gutanga umusaruro mwinshi kandi ukabasha no kuba wakorora inzuki neza. Ese abavumvu bo muri Nyamasheke bakiriye gute ibyo bikoresho bashyikirijwe na Rarida? Nibyo Bwana Mugabo Nake Jean Baptiste adutangariza. Byakiriye neza cyane, badushimishije kuko ubundi tubaga ku buryo bwa gihanga bwa gakondo biratanga umusaruro. Bityo kubona tubonye ibikoresho bya kijyambere bizatuma turushaho kwiyongera. Kuko muri ya mizinga ya kijyambere inzuki zishobora kumererwa neza. Hari nk'abera benshi baduhaye guhinga kuri buki abahanaguza inzuki, noneho icyo gihe inzuki ntizipfe kubera ko umusonge w'ubuki winjira muri bariya burasa, ariko ibyo bikoresha ibyatsi
ibyatsi bitatu buki bwa buki kwa atundi kigira piramu bwo kindi hari amakumba iyo duhabwa gusaka kwa kwa bwa ganda kondo tugacana no hindufite nyinshi zigaza zikagoma no amuriho none zigapfa ariko buri aburyo tuzakwekera kumba icyezo kizakuje gupfa kandi n'imisozi yo gusa kuko cyagiye guhabwa ducanye ku misozi imisozi irashya amashyamba agashya ibidukize bikangirika n'udukuru biriya dukoshora dushimishije cyane dore ko harimo inyongeramusaruro hariya bizatuma rero umusaruro wacu urushaho kwiyongera twereke tujyanye nk'uko twabitangarijwe n'abavumvu ba Nyamasheke mu bworozi bw'inzuki bufite akamaro kenshi ngo umusaruro uva mu bworozi bw'inzuki utuma abanyamuryango babona amafaranga abafasha kwikenura mu ngo zabo ikindi kandi ngo nuko ubuki buvura indwara zigera kuri 40 inzuki zifite akamaro kanini duhereye ku muturage uzorora zibasha kumukenura no kuvuga ngo bwa buki yabubonye akagurishaho hari amafaranga avamo yifashisha mu kwikenura akaba yakwishyurira n'abana nk'ishuri no kugura ibindi bikoresho bikenewe nyuma yako kamaro rero ko gufasha uriya muturage wabugoroye hari n'ibindi bikoresho hari cyambere na mbere inzuki zivamo mu buki havamo umuti uvura indwara zigera nko kuri 40 ku barwayi ba gripe ku barwayi ba diabete bese ni indwara nyinshi inzuki mu byukuri zifitiye akamaro cyane kuva natangira kuzorora nabaye ntacyo nazigurana ku buryo indi mirimo yose nakoraga nayihagaritse nari maso nubaka nakora muri za entreprise ariko noneho ngasanga ku minera ijoro ryose nkagiye n'agatanu umunaniro kandi n'amafaranga bampaye kubera umunaniro n'imirimo ipfaye muhira nkabona mu by'ukuri ntacyo nigezaho ariko ntangiye korora inzuki nasanze dushyize amafaranga aruta kure amafaranga nabonaga y'akazi kuko inzuki mu mwaka kugeza ubu ngubu z'impafaranga ari hagati y'2,250 n'2,300 ku mwaka kandi ntabwo mba nahiye simba naragiye ntacyo mba nakoze usibye gusa ko imizinga bisaba kuyifata neza nkaramara kuyifata neza cyo gihe nkajya gusarura bwa buki nkagurisha ubundi nkarya ngo kuba barahaye ibikoresho abavumvu bo muri Nyamasheke ngo ni intangiriro no ku bandi bari muri uwo mwuga ngo igikorwa cy'ingenzi ni uguhuza abavumvu bose ntabwo ari ababonyine mu bigaragara gusa kubera ubushobozi bukiri buke ku mafaranga ya mbere yashowe muri iri shami ryo guteza imbere ubuvumvu harimo ibikorwa by'ingenzi dushaka guheraho igikorwa cy'ingenzi cya mbere twabonye abavumvu tugomba kubashyira hamwe ibyo byaratangiye nk'uko mwabonye ko hano dufite urwego cyangwa se koperative ihagarariye akarere tukaba dufite n'iriya komite nababwiye yatowe muri 2006 komite y'abavumvu ku rwego rw'igihugu abo bose badufasha mu kubishyira mu bikorwa noneho tumaze kubegeranya abavumvu twatekereje ko bakubakirwa ha bya bikoresho byacu twabahaye ntibibe biri ku gasozi cyangwa ubuki buzaza ngo bube imfabusa ni muri urwo rwego twabanje gushaka ibibanza ubu tukaba turi muri gahunda yo kububakira na hani Nyamasheke baduhaye ikibanza hariya mu murenge wa Kagano ku kagari ka Rwesero tuhafite ikibanza nacyo tugiye gutangira kubaka muri iyi minsi akaba ari nayo mpamvu twazanye ibikoresho twihuta kugira ngo inzu itazuzura hakabura icyo yabika ni ukuvuga ngo ibikoresho bahita bashyiramo inzuki ko barimo barahakura nibarangiza guhakura iriya mizinga yacu bayihe inzuki noneho ubuki bwabo buzava muri iriya mizinga buzasanga inzu twarangije kuyibona ubundi iyo ukora umwuga ubushaka ni uko kuzanira inyungu cyane cyane y'amafaranga Madamu Kamurenza dutangarije ko isoko ry'ubuki hanze rihari icyangombwa nuko dukwiye kongeramo agaciro mu byo dukora kugira ngo ubwiza bw'ubuki bwacu burusheho kubona isoko hanze Isoko ry'ubuki hanze rirahari cyane kibazo ubutwari dufite nuko ubuki bwacu nkuko nabibabwiye twari tugikoresha bya bikoresho bya gakondo ari byo ubu Leta y'u Rwanda yashatse ko tuvugurura binyuze muri iki kigora ridadutanga ibi bikoresho ni ukuvuga ngo ibikoresho bya gakondo byagerageza gutanga ubuki ariko bwandushye budafite karite
noneho rero mu nama yabereye Nyandungu muri 2006 twumvikanye na kiriya kigo gishinzwe gusuzuma cyangwa kugenzura ubuziranenge RBS itwemerera ko igiye kudufasha mu rwego rwo kuba yajya ipima ubu isuzuma ubuki bwacu noneho twamara kubona certifica bukajya hanze kuri icyo ngicyo cya certifica ndagira ngo mbamenyeshe ko hari cooperative imwe yo mu Rwanda cooperative yo mu majyaruguru yitwa kari korera mu karere ka Gicumbi ubu iyo certifica yamaze kuyibona ubuki bwabo dushobora kubwohereza hanze ariko mbere yuko iyo certifica yenda tuyibona hari abazungu benshi baza hano mu Rwanda baraburwanira ndetse hari n'inde chantier yoherejwe I Dubai yoherejwe na Mige nayo dutegereje rezilita mbese hanze ubuki bwacu baraburwana ko nubuki bw'umwimerere mukurikije amashyamba turayafite urabona ku ishyamba rya Nyungwe murahari ishyamba ry'ibirunga turabufite ishyamba ry'Akagera turabufite aho hose na ahantu hari icyo twita plante mellifere ibihingwa cyangwa se ibiti bibasha kongera umusaruro ku buryo buhagije w'ubuki. Madame Kamari Marie Jeannette ni umutegarugori worora inzuki ariko ngo we yamenye ubwenge asanga ise n'umuvumvu ariko akaba yaroraga ku buryo bwa gakondo none nawe yahisemo kuba umuvumvukazi ngo biramutunze ndetse ngo bakomeje gushishikariza bagenzi babo b'abadamu kugana umwuga w'ubworozi bw'inzuki. Yewe ubundi kugira ngo mbe umuvumvukazi namenye ubwenge nsanga data yorora inzuki ariko ku buryo nyine yororaga inzuki ku buryo budashimishije yazegekaga mu nsina nyine ubwo imizinga yari afite yari yagihanga ubwo rero bikomeje aho nge ashyiriye mu ishuri ndangije ishuri ubwo musaza wanjye nakurikiraga nawe aba umuvumvu akegeka agahakura kugeza ubwo noneho twaje kujyana mu ishyirahamwe dutangira ishyirahamwe ryitwa Kojegwa twatangiye turi abanyamuryango 16 muri ubwo dutangira dushinga ishyirahamwe muri 88 ubwo rero icyo gihe na niho natangiye nanjye kuba umuvumvukazi nkaza njyana na musaza wanjye mu nzuki nyine aramfundisha nuko nyine akaza nyigisha uko bahakura ubu rwose nanjye ndi umuvumvukazi nta kibazo mfite njya mu nzuki ngahakura kambara imyambaro nyine yabugenewe kajya mu nzuki ngahakura ikinyagu yabari ikinyagu nkagikuramo gishoboka cyaba ari insinda zishobotse nkamenya icyo ngomba gukuramo n'icyo gisigaramo ubuki nkabukuramo rwose nta kibazo ngira hari abandi bakobwa nabo tubana muri iryo shyirahamwe bose tubona umwuga w'ubuvumvu nta kibazo biduteye kuko nabo nabavumvukazi imirimo nkora mu ruvumbu nayo nabo barayikora nta kibazo ariko kandi ntabwo nyine twarekeye aho dukomeza no gushishikariza nyine bagenzi bacu b'abadamu kuko nabo bakibumbira mu mashyirahamwe y'ubworozi bw'inzuki kugira ngo ubworozi bw'inzuki burusheho kuba umwuga utunze nyirawo. Kamari Marie Jeannette ngo afite icyifuzo. Icyo twakifuza nuko twakifuza wenda nko kuri leta nuko yagerageza ikadushakira isoko ku buryo bwiza ku buryo mbega umworozi w'inzuki nawe yatezwe imbere ukabona rwose ko umwuga w'ubuvumvu witaweho ukabona rwose ko amafaranga batanga ku kiro kugeza ubu tubona ari makeya ariko bagerageje bakongera amafaranga ku kiro twumva rwose nta kibazo ubu ngubu ni ukuvuga ngo ni amafaranga 1000 ku kiro hakaba n'igihe ubona nayo batari kuyagezaho. Bwana Mugabo Nake yadutangarije ko ugomba gutoranya neza aho hagika imizinga yawe kugira ngo ishobore kuguha umusaruro ukwiye. Ugomba gutoranya ahantu ubona ko kwabiranye n'ubworozi bw'inzuki numva mu kwegeka kugira ngo n'umusaruro mbere na mbere nuko hagomba kuba aho wegetse mbese imiterere y'akarere. Icya kabiri ubwoko bw'umuzinga kuko imizinga yose ntabwo ari gutanga umusaruro. Iki nanone muri iyo mizinga ugomba gukora antoki kuyitaho. Nanone iyo ukareba ko inzuki zawe buri gihe ukareba ko zifashwe neza mbese ukazitaho nk'ubworozi bwose. Kuko nk'amahugurwa nkunda gukora abarozi b'inzuki mbabwira ko nibura buri munsi wagombye gusura inzuki nibura kabiri mu munsi. Madame Mukamurenzi yavuze ko bifuza ko umusaruro ukomoka ku bworozi bw'inzuki wakwiyongera ukava kuri toni 77
babonye umwaka ushize mu gihugu hose ukagera kuri toni 300. Nkuko bigaragara ko umwaka washize twabonye toni 77, turifuza ko nibura byazamuka bikagera nko kuri toni byibura 300 kugira ngo umusaruro wacu numara kwiyongera n'iriya mizinga mwabonye ya kijyambere tuzatwizeye ko dufite ubuki buzima bityo tubashe kujya ku masoko mpuzamahanga babe baduha amadevize bityo ubukungu bw'u Rwanda bubashe kuzamuka. Umusaza Mugabo Nake ngo kumenya ko akunda ubworozi bw'inzuki yazihimbiye ikivugo. Mbere ukatagutema ikirere ngo nusohoka nibakwe ugatambuka n'ingoga ukirasa mu kirere mukagabana amayira y'ijuru. Namutati ukora tripwesu cyo gabanya umurego maze ndebe hirya no hino utagwa mu kanwa kumubisha. Ndavuga imisama nzuki cyo kubita rubango ugabike vuba tangwe na kariya gacu ndabona kitegura kwigana ibisusa. Icyo Kagame ashyira ikindi ni ukujya guze guhura n'amagasa maze uyoberwe inzira abatutsemo urare inzira ubwiru rumange maze abawe baburare. Ubworozi bw'inzuki n'umwuga nk'iyindi yose itunze abantu, icyangombwa nuko yarushaho gukorana ubuhanga kugira ngo turusheho kongera umusaruro ukomoka ku nzuki. Nkuko byasobanuwe muri iki kiganiro, ubuki bufite akamaro kenshi haba mu bukungu ndetse no kuvura indwara zitandukanye, akaba ariyo mpamvu abavumvu bakwiye gushyigikirwa.